Nababwiye haye, nababwiye njyewe tugiye tuzajya duhora turwana buri gihe kubera tuzajya duhora turwana. Byo. Waretse ibyatuzanye, Mwite, mwite. waretse ibyatuzanye, tukabi. Ako nta n'ubwenge mugira, ubwo se muri mubi? Ikintu buri gihe ntabwo. We wabaye ubundi ubwo muri mubi. Mumbwire ibyo mubwira nigendere, mfite ibintu byo gukora. Foto. Bobo, wagye paa bi pii nanso. Mekɔ yɛma ma tata wei mekɔ wororo. Jesus! Jesus! Zaro wuri wawe gakecuru ubusa gakecuru niko Uza upfundira inkono zo upfundira inkono, niyo mbona ateke wa mbobo we, niko wasiha we. Icyo kinzara yari igize rwose. Iyo nzara ikwisha ntabwo uvuga ngo uzo unavuga ubaza inzara kwisha nijya uza kwiba ibyanjye. None se nimba ariyo nkono mbonye hafi nari kuyihorera? Yatetse nyoko se uzagakecuru gusa wenda nyina wa nyoko reka uzongera mu nkono nkayo. Ntabwo nagiyemo nese ari uko ubonye ndi kubita. Jesus! Umusekuru abyara umwana. Reba nimba utatetse ibiro 3 harimo ari mbwira umukecuru. Agatekeye. Babarira nyine. Kasongo ye mobali na nga. Mwambabariye. Kasongo, mbona wewe? Rwose mbabarire. Yavuze ngo Mbabarire se. Amafuka azona mu butaka ingenge nkizigizi nazo zigire. Ayé mi tèmi bá mi Jésù. Ugipfuye nagirana ingenge yasi igipfa ikora amabuye ku musozi. No, no. Ntasane bababababa urakarara n'imegeri ku mugina gatsindwa. Jesus! Jesus! Usanga wagira urugi rw'umukara wajya harimo akandi kantu. Reba akantu nifashisha. Wenda byaba biri match. Cyuki. Gisupusupu kiri. Ntabwo mbishaka. Ese umuntu murabwambere ukamubwira ngo gisupusupu ntakigura? Nari nje kwigurira umubiri mwana. Ese bivuze nta soni ufite? Njyewe mfite isoni zikize, ntabwo nje kugura umubiri. Gikomanga utaranibwira n'ikintu uri gushaka utangiye kuzana indabo. Ntugapfe kugura. Jesus! Kinzanye urakize. Ntabwo Kinzanye. nyizi. Ni igiki se nyine? Nyine kimbwiye vuba ugende, umuntu aba abifite ibintu bagomba kwikorera. Nje kugura kariburateri. Kariburateri isa n'ubwo ari muri botike, ni muri alimentation. Nje kugura inka nyine. Uje kugura iki utabivuga? Ese wakirira abashyitsi hanze? Shaka ko nkujyana mu nzu. Kakira pfa abanza. Bitewe n'ukuntu umeze ntabwo wakwinjira maze mu nzu yacu. Ubundi se kankubaze, waraye? Ndebera ukuntu ameze, waraye? Ntabwo nagukinishije nasa kuri igikinisho. Reka ibyo ntabwo biba hano. Ariko wa mukobwa we bundi ntunesha umutwe. Hano se ni ku 9? Hano ni ku 9? Niba ari ku 8 nkunda ngwonye kankambise 8 ngo manzi urebe ino nzu neza niyo kubanditse 8. Nzakurinda ubukonje nishyire muri iki gikote. I want problems always. Ibi ni ibiki rero? Ndi kukubwira ngo waretse. Nahise kamanze mubaze niba uje gutereta ntabwo ari ukumaze abantu gutwara baje gutereta. Jesus! Nese njye kuvuga. Jesus! Wari ubizi se ko nagutereta bigakunda? Mfite bingahe? Urabizi ko nagutereta bigakunda. Kandi reka. Mubwiye ko ngukunda se. Njye kugura. Niba ari umukuri fata inzira utahe. Umuntu mwamuhuye bwa mbere nta zina ntaki nibeshye wibeshye. Kimwe mufite urugi rw'umukara rumeze nk'urwariweho n'inkoko. Ndabona sarariweho n'inkoko. Manza ururebe. Nta mpeta ariko urayizi. Turakugirira he? Turagira iki se? Avuga ko utajyana ikintu nyiba ndabona umeze nk'umujura. Ngiye ko nje kugura umupuri wayigirira. Hano si naho bagura umupuri. Naho wayobye. Nawe utanga n'igi. Nawe ntanga. Ngakira basi. Bakwita neza. Jesus. Wanyihereye umupuri ko. Nta mupuri ntago. Ugiye kurujyana ndumanike hehe? Ngara hejuru. Agutinika ndagaswigingira. Reba utangiye kunkubita so manzu ndebe. Ambonye. Manzu ndebe. Hose oya nyine ibyo ntabwo aribyo bijya mbere. Kangendera aho gasa. Nari bigendera ariko runo rurabamaye. Ndumva ruri guhumura neza. Ngiye kurujyana ariko se ko mbona rwanditseho impara. Ubwo si ka gasumbashyamba hari ibiti imparara. Ndabona kanditseho king size kandi ndabona mfite size ku murongo neza. Njyane ndubike utagira n'urunyema. Akabwegera. Twara two muri zino minsi. Unyereke, unyereke. Unyereke. Wakira basi inkweto z'umwana wawe. Inkweto z'umwana wanjye. Wari waje kunyiba. Wari waje kunyiba. Wose umeze nk'igihunyira mu. Mbese nk'igihunyira mu rugo rwanjye njyewe. Mbese nk'igihunyira mu rugo rwanjye. Nuko mbona ufite. N'igihunyira njyewe. Ariko ndi umujura none igisura cyawe kirankana. Ikihe gisura? Igenda igihunyira mu rugo rwanjye. Akantu. Igihunyira njyewe. Oya ntabwo uri igihunyira. Uri n'umugabo. Ndi umugabo mwiza gute? Uvuze ngo iki nona? Ngenda igihunyira. Tutwana two muri zino minsi. Ngiye kugukaraga akaboko nkavune kuko utazongera kunyubaka mu rugo. Akantu, akakantu, akakantu, akakantu. Aswengenyeje. Ayi. Mwami ngofero, mwami ngofero. Mwami ngofero. Mwami ngofero. Ha? Mwami ngofero. Eh? Uko ura ngofero ukayambara. Ngambabari. Bana muri zino minsi mwabaye. Ngambabari. Kuba isuku byayo ukamukura ngofero. Doreba urumva. Washa no kunywa mu rugo rwawe. Ngagenda urebe nari ndabice. Ndabuzaniye ururabo. Warunzaniye ururabo? Njyewe. Umukobwa wawe umukunzi wawe. Ararufite umukobwa. Waruje kure umukobwa wanjye. Oya nyine. Namuzaniye ururabo ngaruguhe. Ingegeraniza ziza gutereta abakobwa banjye. Babuze abagabo beza. Reba ukuntu umeze, reba ibikweto wambaye. Nyine reba ibikweto wambaye. Kora ntabwo umukobwa wanjye. Kora ntabwo umukobwa wanjye. Dore umugore wawe arasa. Reba ukuntu kameze. Madamu biteze. Umugore si wowe mugore wanjye. Ndekura nyine umurebe. Dore ngo. Akantu. Madamu. Bimeze gute? Urebe umugore wawe. Umugore wawe. Reba akakabwenge natwe. Reba gano mapana. Reba gano mapana. Ndebe. Kora ntabwo umukobwa wawe. Reba ndebe. Babarira basi. Reba go makoti. Sinzongera. Reba go makoti wambaye Nongeye Ninongera uzatunyira. Wifashe uraza ngo ugiye gutereta umukobwa wanjye nta n'isoni. Ntabwo nzongera. Reba gano makoti. Wabuze ijana ryo kudodesha hano hantu ndebe. Nyine nase reba nako kabono nta n'isoni. Mama. Hano hari abamama babiri. Wa mukobwa wanga uramu. Barajwigira. Jesus! Jesus. Harakinguye. Ko uriba agenda wowe uribanda. Mama byewe. Umukobwa ntazi. Ngamugusubira urangurira icupa ry'urwara. Ndakugurira akantu. Hari ikibazo se? Kandi ngiye tugeze guhurira hariya. Muzane. Yesu muzane. Umuzane. Nuri iki? No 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 no. Ikigo. Umushiturire nye. Jesus! Jesus. Uwo mwana urabona ukuntu arenze asa neza. Urareba. Si uwawe se. Si uwawe. Tuma nisubirira mu rugo. Baragukunda. Umva se, mureke kunesha umutwe, mani inzira gutekera. Urihogoza. Mureke kunesha umutwe. Kimemewe, ntabwo ngiye kuguteretera, urimo uransubiramo. Arambwiye ngo akubwire ko agukunda, nkazajya kuzanira Mani wabaye nkazajya se? kuzanira litiro y'urwarwa Va mu rw'umuntu. nzira nigende. Mbese umusubijemo? Usubire mu nzu. Ndagukunda. Ibyo wakira umwemewe, uwo muntu akigendera. Kubita wowe. Bwira nyine ibyo Ntabwo ari tumubwira. wowe wambwiye ngo ushaka gutereta. Ntabwo ari wowe wambwiye ngo ushaka gutereta. Arambwiye ngo uri igishyimbo. Muri kuneshereza igihe, Mana. Umva se. Uratangara. Urankunda se? Gutangura. Urankunda se? Ambaye inzira nkajya Umeze kwiteza. gutya, urabwira umuntu umeze gutya ubona ari gukunda? Kubita wowe. Ubundi uri gukubita. Nyine njyewe ndi Uri gukubita. Uri gukubita. Ndagukubita ingumi Ubundi ndahita wicara. ubundi uri gukubita. Ngenda gukubita ingumi Mpita ndahita mpita nkwica. Se ubundi mugira ubwenge cyangwa ntabwo muzi? Mwiza kurwanira hano fazari, mugende musubire, ubundi se mu Ubwo nyine wowe nawe ikikuzanye ugabanye uwo muntu. Umuntu ugera ku mwanga. Umuntu yamenya Nababwiye ngo haye, nababwiye mureke kunesha hano. Njyewe tuzajya duhora turwana buri gihe kubera kumenyera, tuzajya duhora turwana Rubyo. kubera kumenyera. Rubyo. Waretse ibyatuzanye, waretse ibyatuzanye. Mwice. Mwice. Waretse ibyatuzanye tukabi Ako nta n'ubwenge mugira ngo se muri mu ikintu. Rubyo, ndagukubita. Buri gihe njyewe ntabwo We wabaye ubundi ubwo muri mu biki? Mumbwire ibyo mubwira nigendere, mfite ibintu byo gukora. Rubyo, ndagukubita. Ngiye kubyihorera, nigendere. Uzajya uteretera, nigendere. Waretse nkamubwira ibyo mubwira. Ubundi mugira ubwenge? Ushaka Ubundi ko mana yasinze, wowe utasinze, wabeseri ukamwihorera. Mwana, ngiye buriya ngiye duhora dupfa ubwo Ubundi bugogi wowe bwawe. urasa. Urumva? Zamuka. Duhora dupfa ubwo bugogi bwawe, urumva wakigogi? Nyibwirira. Mani nka papa asohotse akabasanga hano, mwavuga ko Amagambo Nyibwirira rata. amabwira nakubwiye urayishyura. I love muve you. mu nzira ugiye guteka. I love you, rata. Mani mubare va mu Musubize nyine nawe. Ese ko mana afunze iyo gate ni iwanyu? Ubwo papa asohotse akagusanga, wavuga yuko ubundi mugira ubwenge? Vugana nanjye ndiba. Kugira ngo se njye mbana n'ababyeyi, ntabwo nibana. Ubana Mwijyanire. n'ababyeyi. Reka mbabwire, nimuzamumara kukagezamo nimukaze Nanjye ndi gusindira kuri umubyeyi. iki gihango. Mwijyanire. Uri umubyeyi? Ubona. Uri umubyeyi? Subiramo ako kantu. Uri umubyeyi narushe kundeba? Eh, uri umubyeyi narushe kundeba? Yihumurize. Wabaye sérieux wakantu. Uriya niwe papa wawe se? Papa. Areba ukuntu areba nk'ikinyenzi. N'urumye. Ariko warara ntabwo uzaberaho bakagukubita. Yewe Nawe nyiwe. rero. Va mu nzira hatanigera. Baragukunda nyine. Va mu nzira yigendera uyu musi. Nyine mve inyuma kandi ndazikumaramo. Ushaka kuzimaramo se?